Кафе Энерджи. Кафе Энерджи ni ikiganiro kigufasha kuba icyitegererezo mu guhamya intego z'icyerekezo ku murimo. Кафе Энерджи yubakira ku mateka y'ababaye indashyikirwa mu bikorwa byabo. Кафе Энерджи. Igitondo cyiza kuri wakomeje gutega amatwi Energy Radio aho uherereye ahariho hose mu gihugu, ukaba uri kutwumvira ku mirongo ya 88 n'ibice 8, uri kutwumvira ku mirongo ya 90 n'ibice 3, cyangwa se uri kutwumvira ku 107 n'ibice 3. Reka nkusuhuze nkwifuriza kugira igitondo cyiza no kumererwa neza uyu munsi. Kusanzwe bizi buri muri munsi kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu guhera saa 12 n'igice kugeza saa moya tuba turi mu kiganiro Cafe Energy, ikiganiro cyubakira ku mateka y'ababaye indashyikirwa mu mibereho yabo mu bikorwa bakoze, bikadufasha natwe guhamya intego z'icyerekezo ku murimo. Nyinshi twerekeza ijambo cyangwa se twitsa ijambo umurimo, akazi cyangwa se inshingano muri iki kiganiro, kugira ngo bidufashe kungukirwa na kimwe mu bishobora gutuma ubuzima bwacu buhinduka kandi bugakomeza kugera ku ntego. Kubera ko umurimo, akazi cyangwa se inshingano ni icyita rusange kuri buri muntu mu bari ku isi. Udafite umurimo aba afite akazi, udafite akazi aba afite inshingano. Ibi byose ubikora neza ni icyita rusange ku bantu bose bari kuri iyi si. Ndabizi neza uri kutwumva ufite kimwe muri ibyo ngibyo ukora, ushobora kuba ukora umurimo runaka, ushobora kuba uri gukora akazi runaka, cyangwa se ukaba ufite inshingano runaka urimo gukora cyangwa se usanzwe ukora. Urashimirwa intambwe wateye cyangwa se uri gutera ugana kugushaka ikintu cyatuma ubuzima bwawe buhinduka, ukaba utegereje kuba umuntu wageze ku nzozi ze. Iyo uri gukora akazi kawe, iyo uri gukora inshingano zawe, cyangwa se iyo uri gukora umurimo wawe, ntekereza neza ko uba uri kumva uri gukora ikintu cyanyacyo mu buryo buteganyijwe cyangwa se bukwiriye. Mu kiganiro Cafe Energy cyo kuri uyu munsi turagaruka ku buzima n'amateka by'umugabo witwa John Rockefeller, umwe mu bagabo bageze kuri byinshi. Uyu ni umugabo wabayeho ari umuherwe utunze akayabo k'umutungo bidasanzwe, kuko bivugwa ku mateka y'isi ari umunyamerika kugeza n'uyu munsi wabayeho akize kurusha abandi. Wakubaza uti yabigenjeje ate? Wakubaza uti niki gituma uyu munsi twateguye ikiganiro ariwe twifuza kugarukaho? Ni ukubera ko yavuze ngo iyo ushaka kugera ku nsinzi, yasize atanze umurongo ku muntu wese wifuza kuba yagera ku nsinzi cyangwa se ku bukire cyangwa se ku ntego ze. Yaravuze ngo ibanga ryo kugera ku nsinzi cyangwa se ibanga ryo kugera ku ntego ni ugukora ibintu bisanzwe ariko ukabikora mu buryo budasanzwe. Reka nongere nk'ikazi, wahisemo kumva Cafe Energy kuri Energy Radio, radio cyitegererezo yumvikanira ku 88.8 FM, 99.3 FM, ndetse 107.3 FM. Ariko kandi ushobora no kuza kudusangiza ubutumwa muri iki kiganiro unyuze kuri page yacu ya Facebook ndetse na Instagram, wandika Energy Radio 88.8 FM, hamwe no kuri Twitter yacu wanyarukiraho ukandika Energy 83 FM. Njye witwa Nkindi Patrick. John Davison Rockefeller Senior yavutse tariki ya 8 Nyakanga hari mu 1839. Uyu ni umuntu w'Amerika wabaye hakomeye cyane mu bijyanye n'ubucuruzi, akaba umuntu ugaragara mu bikorwa by'ubugiraneza. Yafashwe cyangwa se afatwa nk'umunyamerika wabayeho ukize kurusha abandi mu bihe byose.
yavukiye muri Upstate New York gusa umuryango we wakomeje kugenda ubaho wimuka inshuro nyinshi amaherezo ariko ngo baza gutura bihoraho mu mujyi wa Cleveland yabaye umucungamutungo kwa kundi ujya gukora akazi wungirije cyangwa se ufasha abandi yatangiye kumucunga mutungo wungirije igihe yari afite imyaka 16 gusa hanyuma yinjira nyuma yaho aza kwinjira mu bufatanye n'abandi bantu bijyanye n'ubucuruzi igihe yari afite imyaka 20 yumvikana ko ku myaka 20 bavuga uti umuntu yari akiri muto yabidatuma ajya mu bucuruzi bwatumyeza no kwamamara cyane ndetse no kugira amafaranga menshi ariko nkuko yikubwiye yaravuze ngo kugira ngo ugire ku ntego bigusaba gukora ibintu bisanzwe ariko ukabikora mu buryo budasanzwe ntabwo yagomba gutegereza imyaka myinshi kugira ngo atangire gukora ubucuruzi bijyanye no gutunganya peteroli ahubwo ku myaka 20 yakoze ibintu bisanzwe byo gufata peteroli akayitunganya ariko bikora mu buryo budasanzwe ubwo yemezaga gutangira kubikora afite imyaka 20 yonyine. Rockefeller yaje gushinga uruganda rwa peteroli mu 1870 muri 1870 nibwo arafite yaramaze gushinga uruganda rwe rwa mbere. Uruganda yaje kuruyobora kugeza mu 1897 aza ahangaha yarakomeje kuba umunyamigabane cyangwa se yarafite imigabane myinshi muri uru ruganda. Twakubwiye ko uyu Rockefeller ari umwe mu bantu babayeho bakize kuruta abandi ku isi. Ese byaturutse kuki? Niki yakoze cyangwa se umucuruzi bwe niki cyatumye azamuka kurusha abandi mu gihe cyose? Ibyatewe nuko mu gihe isi yari irimo itera imbere ibiciro bya essence ndetse n'ibikomoka kuri essence byagendaga byiyongera maze aza kuba umuntu ukize kurusha abandi muri iki gihugu kubera ko icyo gihe yagenzuraga nibura inganda ze cyangwa se uruganda rwe rwatangaga nibura 90% by'ibikomoka kuri peteroli byakoreshwaga mu gihugu cyose cya Amerika. Ndetse nibyo kandi yahise ashora imari mu bijyanye no gukora inganda za gari ya moshi zatwaraga abantu hirya no hino atangira gushoramo imari ariko amafaranga y'ibanze akayakura mu bijyanye no gucuruza peteroli hanyuma akagenda yashora mu zindi nganda n'indi mishinga. Birumvikana ko wenda mu buryo busanzwe ushobora kuvuga ko se yari afite essence yari afite peteroli acuruza mu gihugu ntibyari bimuhagije kuki yajyaga no gukora ibindi muri rusange gukora ibintu bisanzwe kuba wafata amafaranga nimba wacuruzaga amavuta ya buto ukavuga uti ariko nubwo mfite amavuta ya buto reka inyungu nubwo bintunze reka inyungu nyishore no mu buhinzi bw'imbuto cyangwa se mu bucuruzi bw'imbuto cyangwa se njye gucuruza amagi cyangwa se kuri aya mavuta ndimo gucuruza iruhande rwanjye reka mashyire n'inyanya. Icyo gihe abantu babona urimo gukora ibintu bisanzwe rwose pe ko wafata amavuta yawe cyangwa se ubucuruzi urimo gukora ukawuterika aho ngaho ku ruhande hanyuma ukazana n'ibindi bishyashyo gatereka aho ngaho bavumva ari ibintu bisanzwe ariko icyo busabwa kuzirikana nuko nubwo ari ibintu bisanzwe tuzirikane ko tuba tugomba kubikora mu buryo budasanzwe. Ibi nibyo byatumye John Rockefeller afata inganda ze za peteroli arazitunganya atangira guhanga udushya ajyanye n'ikoranabuhanga ryari rigezweho icyo gihe agira uruhare runini mu gukwirakwiza ndetse no kugabanya cyane igiciro cy'ibikomoka kuri peteroli muri Leta Zunze z'Amerika. Birumvikana ko mu gihe muri za 1800 ikoranabuhanga ryari rikiri hasi ntago hari hariho tekinoloji nk'iyo dufite uyu munsi wa none ariko ngo binyuze mu guhanga udushya ndetse no gukoresha ikoranabuhanga Rockefeller yumvaga ko inganda ze za peteroli zizagira uruhare mu gukwirakwiza peteroli cyangwa se ibikomoka kuri peteroli muri Amerika ndetse bikaza no kugabanya ibiciro by'ibikomoka kuri peteroli.
uyu mugabo John Rockefeller afatwa nk'umukire wabayeho mu bihe byose ya biturutse ku bijyanye no guhanga udushya mu bijyanye no gucuruza petrole ubwo bitangiraga afite imyaka 20 yonyine ngo igihe cyarageze leta ya Amerika isanga atari byiza ko umuntu umwe yiharira isoko ry'ibikomoka kuri petrole maze isaba ko ubucuruzi bwa petrole bushyirwa mu maboko y'amasosiyete menshi kwa kundi ubona amahirwe bakavuga ati urubyiruko nimwe ndi kubwira urubyiruko hari ibigo by'abashyiriho bituma mushobora kwiteza imbere mubona inguzanyo mu buryo bworoshye mubibyaza umusaruro nabo rero akimara kubona ko leta ya Amerika ifasha umwanzuro wo kwirakwiza uburenganzira amasosiyete menshi gutunganya ndetse no gucuruza petrole ese bibona andi mahirwe ntabwo yabonye ko bamwambuye isoko ngo agende yijujuta asinzira ryamabwa ati reka bari kungendaho ahubwo uyu mugabo Rockefeller yahise afata sosiyete y'ubucuruzi ayigabanyamo ibice 34 bitandukanye arabanga aya mahirwe leta ishyizeho ishaka guha abantu batandukanye kandi nkaba ndi umusiniya muri ibi ngibi ahita ashinga sosiyete cyangwa se company 34 zitandukanye mu gihugu cyose anga harimo ibigo nka Exxon Mobil, Chevron Corporation n'ibindi bigiye bikomakomeye ndetse rwose bimwe muri ibyo bikaba bigifite izina ku rwego rwo hejuru ndetse n'uyu munsi wa none biri mu byinjiza amafaranga menshi ku isi mu bijyanye no gucuruza petrole ibaze kuba leta yashyiraho uburyo ifasha abari n'abategarugori kubona uko bakwiteza imbere binyuze mu nguzanyo zoroshye kwishyura ukarunga utangira kuvuga ngo birango birareba ngabize biriya birareba bakanaka birareba bari mu nzego runaka oya buriya iyo leta ishyizeho amahirwe runaka wowe uri muri icyo cyiciro ugomba kureba ese niki nakora mu buryo nubwo ari ibisanzwe gusaba inguzanyo ni ibisanzwe kujya mu bucuruzi ni ibisanzwe ariko se mu buryo budasanzwe niki nsabwa gukora kugira ngo niteze imbere cyo turi kurebaho ni uburyo wakora ikintu gisanzwe ariko ukagikora mu buryo budasanzwe ha handi bigusaba niba ari bigusaba kubyuka kare cyane ukazinduka koko urazinduka kubera ko kuzinduka ni ikintu kidasanzwe ku bantu benshi niba bigusaba kuryama ukerewe ugomba kuryama ukerewe kubera ko icyo ni ikintu kidasanzwe ku bantu benshi ariko icyo urimo gukora cyo kirasanzwe ni ubucuruzi ni ubuhinzi urimo kurara ijoro wiga mu ishuri kugira ngo ubone amanota meza ku kazi ukora kwa muganga ukora mu bitaro ukora muri banki ukora ibintu byose ukora uri umumotari uri umunyonzi ibyo bintu ni imirimo isanzwe ahubwo icyo usabwa kugira ngo witeze imbere ni ukureba uburyo wabikora mu buryo budasanzwe ukabihuza n'icyo abo uri guha serivisi cyangwa se uri gusaba serivisi bakeneye ukabyihutisha uko ushaka ibintu bishyashya wakongeramo mu buryo budasanzwe bigatuma noneho ibyo urimo gukora bigirira benshi akamaro biturutse kuri wowe ese utekereza ko niba uri umunyonzi urabyutse saa 11 n'urugero utwaye abagenzi 3-4-5 ubonye igihumbi kubera ko urese wenda yabashije kukwishyura 200 yose wenda ukibonye bigeze saa 3 z'amanywa nibwo ukibonye amafaranga yamaze kuyabona ushyira ku mufuka utangiye kumva ko umuhanda ari uwawe ndetse rwose igare rikubise ikiboko wisubiriye mu rugo kwiryamira sinagutekereza ko uramutse ukoze mu buryo budasanzwe ukibirengagiza ko icyo gihumbi gifite mu mufuka ugakomeza ugatwara abagenzi kugeza saa 11 z'umugoroba ubwo muba musabwa kuva mu muhanda waba ubonye ibihumbi bigera kuri 5 cyangwa se 3 icyo nicyo ndi gusobanura gukora ibintu bisanzwe mu buryo budasanzwe bituma tugira inyungu mu rugero runaka kubera iyo mpamvu yo gukora ibintu bisanzwe ku buryo budasanzwe uyu Rockefeller turi kuganiraho yahise aba umuherwe wa mbere mu gihugu ufite umutungo ungana na 2% by'ubukungu bw'igihugu cyose cy'Amerika
nawe tekereza ibyo bintu. Kabiri kwijana by'ubukungu bw'igihugu bikaba bifitwe n'umuntu umwe. Uri kubaza uti kabiri kwijana bya Amerika babibaze gute, babibaraga gute? Umutungo we bwite mu 1913 wageraga kuri miliyoni 900 z'amadolari. Miliyoni 900 z'amadolari hari muri 13. Icyo gihe Amerika umutungo wayo wose wari miliyari 39 na miliyoni 100. Ibyo ngibyo rubishyize kwijanisha uhita usanga izi miliyoni 900 zaranganaga na kabiri n'ibice, hafi ibice 9 gutyo, hafi ibice 9 rwose kwijana. Uyu Rockefeller rero bamubaza bati ni irihe banga ukoresha mu bijyanye no kwiteza imbere? Yaravuze ati ibanga nkoresha, ibanga ryo kugera ku nsinzi, ibanga ryo kugera ku ntego zanjye, ibanga ryo kugira icyo ngeraho ni ugukora ibintu bisanzwe ariko nkabikora mu buryo budasanzwe. Nawe duteze amatwi, ushobora gutangira gukora ibintu bisanzwe ariko mu buryo budasanzwe, ugatangira gutekereza icyo wahindura ku bijyanye n'imikorere wari usanzwe ufite mu byo ukora, ugatangira kwizera abantu, ugatangira kumva ko abakiriya bawe ubizeye, ugatangira kumva ko abakoresha bawe ubizeye cyangwa se abakozi ukoresha ubizeye, ugatangira kubifata mu buryo budasanzwe, kumva ko niba urimo guhinga, reka dufate urugero ku muhinzi urimo guhinga mu bice bitandukanye by'igihugu. Ndabizi ko mudukurikiye akaradiyo kanyu rwose kari ku ruharuriro. Ubusanzwe guhinga ni ibintu bisanzwe, ni ibintu bisanzwe, ahubwo ni iki nakora mu buhinzi kugira ngo nkoreye ubuhinzi budasanzwe? Ushobora gutangira kureba niba ibyo usarura bihuye n'ibyo n'imbaraga uba watakaje n'ibyo uba washyize mu murima wawe. Iyo umaze kugereranya izo ngero uhita ubona ko icyo ubonye hari icyo wagihinduraho. Ibintu byose bihera mu bitekerezo, gutekereza guhindura ikintu runaka nibyo cyagushoboza kubishyira mu bikorwa. Ntabwo ushobora gukora ikintu utatekerejeho neza utabonye ko hari icyo ugomba guhindura. Niba watangiraga guhinga saa 12 za mu gitondo akazuba kavuye, birashoboka ko wakwimura ukageza saa 11 ugahinga ugifite amafu n'imbaraga, kuko byashobora gutuma uhinga ahanini kurushaho. Mu by'ukuri guhinga ni ibisanzwe, ahubwo guhindura uburyo bwo guhinga ukabikora mu buryo budasanzwe, icyo ni cyo cyonyine gishobora gutuma intego ufite zibasha kugera, ubasha kuzigeraho, ukabasha gukora ku nyenyeri yawe. Mu kiganiro Cafe Energy cyo kuri uyu munsi no mu biganiro byacu bikurikiraho tuzagenda tukomeza kuganira n'iki cyadufasha kugera kuba guhamya intego z'icyerekezo ku murimo bitubinyujije ku mateka y'ababaye indashyikirwa mu bikorwa bakoze. Ndakubwira ko uyu witwa John Rockefeller Senior yabaye umwe mu bakire ku isi kugeza na n'uyu munsi, watunze amafaranga menshi. Mukanya ni umwanya w'amakuru mu Kinyarwanda kuri Energy Radio, ntuze gucikwa. Njyewe icyo nkusaba ni ugukomeza guhamya intego z'icyerekezo ku murimo wawe, ugahuza ibyo ukora n'uburyo budasanzwe bwo kubikoramo. Ibyo byonyine bizatuma ugera ku nsinzi cyangwa se bizatuma ugera ku ntego yawe. Gufate ibyo usanzwe ukora, bya bindi byaguhaga amafaranga, aya mafaranga rwose ubona ntacyo gutwaye, ushima, wishimira, ariko ugatangira kubikora mu buryo budasanzwe kugira ngo n'icyo kintu kivamo kiyongere. Kugira ngo mu myaka 5, mu myaka 3, mu mwaka utaha uzabashe kuba uvuga ngo intego zanjye ndi kugenda nzegera. Icyo nifuza, nimba intego zawe zari ukuzubaka inzu muri umujyi wa Musanze cyangwa se n'ahandi mu gihugu, gukora ibintu usanzwe ukora mu buryo budasanzwe bishobora gutuma koko iyo ntego ufite mu myaka iri imbere uyigeraho. Reka ngushimire kuba wateze amatwi Energy Radio, by'umwihariko ikiganiro Cafe Energy. Nge twabanye uyu munsi nitwa Nkindi Patrick, reka tuzongere ku munsi uwejo. Ndagushimiye, ugira umunsi mwiza kandi uhahe uronke.
Cafe Energy. Ikiganiro Cafe Energy ni ngaruka munsi kuva kuwa mbere kugera kuwa gatanu guhera saa 12 n'igice kugeza saa moya za mu gitondo. Ni kuri Energy FM 88.8 Radio y'icyitegererezo.